Muri expo urabona ba bantu baba bambaye ibintu by'ibiti hejuru. Bana, noneho ino tournament nzaba mfite ibiti hejuru, nta mutipe muremure ushobora kunkanga. Amanye. Ubundi sasa mutaza gutera confusion. Ubundi mbabwize ukuri, je narebye basket cyane. Basket gabanya Nyirabasare. Nyirabasare ari hehe aho? Aha. Nyirabasare. Abakobwa baja muri basket abenshi baba ari abakobwa bagororotse cyane, badafite inyuma hanini. Ariko muri football ntushobora kujya kureba football udateye neza hano inyuma. Abantu ba football ntibabaca amazi. Uzi umukobwa uja kureba football? Ah, bisoso. Ni ukuri pe. Abakobwa nashyiramo n'amafaranga hano tukabetinga nje nawe. Abakobwa bajya kureba abakinnyi ba basket Nyene ni baba ari beza we, baba No, baba ari bateye barebare, neza, bateye baba ari neza. bareba, baba bambaye neza. Inda nta ibiriho, wanyuma ifunzemo. Mo mumaze kuja kureba Kiyovu iri gukina? Abo aba football niyo baje baza bihishe, ntiwanabimenya n'abariho. Kubera ko bari Ikintu nkunda Ariko abakobwa baba bateye udutebe hari imbere muri basket. Ikintu nkundira Aristide ni umuhanga. Noneho bakomeza bakwitapita. Aristide ni umuhanga kandi turareye, nicyo kintu cya Ariko Aristide uwo nguwo uvuga uramuzi? Aristide uramuzi. Noneho ye baba we, ariko afite amadrible, afite ukuntu ariko turareye. Ariko ntabwo basket isaba umutwe. Ni nko kuvuga ngo abantu baseka neza ngo baba bafite mu kanwa h'igikara gute? Pfa kuba useka bikuve ku Ibyo subizanye uti.